ni ugufata ubuzima bwabo bakabanza bakabuharira Imana, tugabanye kwirwanira ko biri gutera depression mu rubyiruko cyane cyane, dukore cyane kandi twige kwihanganira kwakira ibintu bibi byakubayeho. Hari imbogamizi nini wigeze ugira kuko uba uri umukobwa wenda muri ibi bintu, cyangwa ntacyo bivuze ushobora gukompeta n'abahungu ku giti cyawe ubibona gute? Imbogamizi zirahora, ntabwo uba ugomba kwitwaza ngo uri umuhungu cyangwa uri umukobwa. Imbogamizi abantu bose barazigira, ahubwo ni ugukomeza ugahatana. Urumva iyo ukora kugira ngo abantu bagushime, iyo batagushimye ucika intege ugashaka kubivamo. Ngiye nkora ibintu mbikunze, nkakora ibintu bijyanye nanjye, ntashaka ngo munshime. Niyo bitagenze neza menya ko ubutaha bishobora kugenda neza, ntabwo yigeze nifuza kuba nabivamo. Urumva iyo ukora kugira ngo abantu bagushime, iyo batagushimye ucika intege ugashaka kubivamo. Ngiye nkora ibintu mbikunze, nkakora ibintu bijyanye nanjye, ntashaka ngo munshime. Niyo bitagenze neza menya ko ubutaha bishobora kugenda neza, ntabwo yigeze nifuza kuba nabivamo. Urumva iyo ukora kugira ngo abantu bagushime, iyo batagushimye ucika intege ugashaka kubivamo. Ngiye nkora ibintu mbikunze, nkakora ibintu bijyanye nanjye, ntashaka ngo munshime. Niyo bitagenze neza menya ko ubutaha bishobora kugenda neza, ntabwo yigeze nifuza kuba nabivamo. Turacyari Muhanga, turacyari Muhanga, biracyari vibe. Nizera ko mukimeze neza abantu b'impinga. Turacyari Muhanga, turacyari kurya show. Ubu muhuye n'umukobwa mwiza, Cadette, umukobwa uteye ubwoba, the hottest. Bamaze iminsi bakwita umukobwa mwiza, umunyamideli, none wagiyeho n'umunyamakuru. Ibyo bintu byose uzabishobora cyane. Ndi tayari. Yes, Cadette, umeze gute? Show umaze kuzibona gute? Umaze kuzenguruka ahantu henshi hatandukanye. Iwacu muzika ni igikorwa umaze kubona gute? Ukibona gute? Ni igikorwa nshimira kwegereza abaturage ibyishimo, kiba cyabazaniye abahanzi babo bakunda byoroshye, nta mafaranga babikije. Ni uguhereza abanyarwanda ibyishimo, ni byiza cyane. Kuri wowe umuziki cyangwa ibijyanye n'imyidagaduro ubiha nk'umwanya wa kangahe mu bijyanye na Visit Rwanda? Umwanya wa gatatu. Uwa mbere naho ubukerarugendo, uwa kabiri nkawereza siporo, uwa gatatu nkawereza umuziki. Nkurikije amasho azamo abanyamahanga ukuntu angana, nawe hesha ku mwanya wa gatatu. Umuziki wacu ubona koko ko ari ikintu dushobora gushyira imbere kikaduhagararira mu bikorwa byacu nka Visit Rwanda? Mu byo navuga bashyizemo imbaraga nyinshi kuko ntabwo bari gukora nabi, bari gukora neza. Bashyiramo imbaraga nyinshi barenge ubukerarugendo. Ishusho, ubwamamare ni ikintu ufata nka gute kuri wowe? Ni ikintu iyo utitonze kikwangiza, iyo ugikoresheje neza kikugeza kure. Ubona kugira ngo ube icyamamare mu Rwanda bisaba gushora, cyangwa ubinkanyu ubiha? Dusobanurire wenda nk'urugendo, n'icyo ubona umuntu yakora kugira ngo agire ubwamamare. Kwamamara ntabwo ari ibintu by'uko ngo uvuge ngo ngiye kwamamara. Barumva ni ukuba wowe ukereka abantu ibyo ukunda, ugahozaho abantu nabo bagukundira umwihariko wawe. Abantu nibo bahitamo kukugira icyamamare, iyo bahisemo ubacyo, ariko ni byiza gukora ibyo ukunda ugahozaho, abantu bagakundira uwo uriwe. Kenshi Cadette twamenye nka Miss, ariko nk'umunyamideli, uruganda rw'imideli mu Rwanda urubona gute? Ntabwo njya mbikurikirana cyane ko ntabwo nzi niba bakora amashow menshi cyane, ariko icyo nzi ku muntu ku giti cye, abanyarwanda bambara neza. Ni abasirimu pe, abanyarwanda ni abasirimu, ariko ku bijyanye n'amashow y'imideli sinzi niba bikiba cyane, ntabwo njya mbibona cyane. Kugira ngo umuntu aba yambaye neza ni ukwambara trend cyangwa ni uko ari uko ngiye kwambara neza, si ukwambara ibintu bigezweho bitampaye amahoro, cyangwa se uko numva nshaka kugaragara imbere y'abantu. Kwambara neza kuri njye ni igihe nsohotse numva ndi comfortable mu bintu nambaye,
kandi biri buri presenting uwo ndi waho ngiye apana trend ko trend ntabwo twese zatubera hari abambara trend kandi itababereye tugiye ntabwo ubura umunyamideli ese urugendo rwawe kugira ngo ube Cadette uriwe ubu ngubu ni ibintu wapanze wari warateguye cyangwa ubona hari ukuboko kwagiyemo ukaba Cadette Big C utabiteganyije? ntabwo navuga ko nabiteganyije ko njye nakunze kuba muri bino bintu kuva kera cyane, so I think ni nayo mpamvu nigeze ncika intege cyangwa njye mu bindi nkabigumamo kugeza yenda bimiriye narabikunda numvaga ari zo nzozi zanjye. Ubu ngubu wamaze kuba umunyamakuru ni titre yawe nshyashya ubifata gute? nabyo ni ibintu nakuze nkunze ariko ntabwo nabikurikiranye cyane ariko birangiye bisanze nabyo ni ibintu nakuze ko nabyo biri muri kategori yo kuba kuri televiziyo cyangwa kuri radiyo abantu bakakumenya kandi narabikundaga so nyine nisanze mbirimo amabi ariko ntabwo nari narabipanze mbaza amabi. How ready you are? Ni cyangwa se waba ufite role model mu itangazamakuru? Kera mbikunda namugiraga Evelyn Umurerwa nakuze mukunda ariko cyane namukundiraga ukuntu yambaraga nabonaga binyensibira mu maraye nawe umunyamakuru so mu bijyanye na entertainment norumva ko nyuma ntabwo nigeze mbikurikirana byararangiye for now kubera ko I was not planning kuba umunyamakuru ntabwo navuga ngo hari umuntu ndi kureberaho nzagenda mbe njyewe ko ni entertainment ni ibintu nsanzwe mbamo hamwe no kwigira ku bandi wagezemo ariko for now naba nkubeshye. Hari imbogamizi nini wigeze ugira kuko uba uri umukobwa wenda muri ibi bintu cyangwa ntacyo bivuze ushobora gukompeta n'abahungu ku giti cyawe ubibona gute? Imbogamizi ntabwo zijya zibura ahantu hose waba uri umuhungu waba uri umukobwa icya mbere ni ukumenya icyo ushaka ugakora icyo ukunda ugafayitinga nk'abandi bose. Imbogamizi zirahora ntabwo uba ugomba kwitwaza ngo uri umuhungu cyangwa uri umukobwa imbogamizi ahantu hose barazigira ahubwo ni ugukomeza ugahatana. Hari igihe wigeze wumva washaka kuva muri ibi bintu burundu? Oya kubera ko njyewe ntabwo nkora ngo abantu banshime so urumva iyo ukora abantu kugira ngo abantu bagushime iyo batagushimye ucika intege ugashaka kubivamo so njyewe nkora ibintu mbikunze nkakora ibintu bijyanye nanjye ntashaka ngo munshime so niyo bitagenze neza menya ko ubutaha bishobora kugenda neza ntabwo yigeze nifuza kuba nabivamo. Bibaye bitarimo amafaranga waba urimo? Of course kuko natangiye n'undi ntayarimo ndabikunda nabikora nkakora n'ibindi bimpaye amafaranga. Ikintu kigutera imbaraga cyane iyo ubyutse mu gitondo ukumva ko ugomba gukora ni iki? Iyo wacitse intege wumva kiguteye imbaraga cyane kikagusubiza muri mudu kumva ko ugomba gukora ibi bintu? Kuko hari ubuzima nshaka kubamo ntarageraho. There is someone I want to become ntarabaho so I will fight kugeza mubaye. Buri gihe byibutse ntabwo ari hano ngomba kugarukiriza so hari ibindi bintu byinshi cyane ibyo bintu ntabwo ndabibona ndabishaka rero. Nabyita ni MTN Iwacu Muzika ariko it's a homecoming yawe kuba mu rugo aka kanya ubyakiriye gute? N'uruhe rwibutso ugira iyo ugeze hano muri uno mujyi? Hano hantu narahabaye narahize like buri muhanda nyine ngufiteho memories. Even here nibutse kuntu twajyaga tuza kureba Guma kera tukiri abana twacitse so Imuhanga nyine ni ahantu navukiye ndakurira mpava ndangije segonderi nari mukuru so urumva mfite memories ahantu hose actually so yeah I'm happy actually I'm happy. Noe muhanzi watunguwe na stage ye cyane muri aba twari dufite muri iki gihe? Umuhanzi witwa King James ni legend ariko ntabwo akiri muri industry cyane ariko
iyo ageze kuri stage crazy so bigaragaza ko umuhanzi ntabwo ari ubwo usohora indirimbo nshyashya buri gihe ahubwo ni za zindi wasohoye zasigaye mu bantu cyawe so King James cyane cyane yaranunguye kubera ko ntabwo ubu ngubu ari muri industry nk'abandi ariko n'abandi barakora ariko bo bari muri music so we ntabwo arimo cyane ariko arazi ukabona abantu ejo nari ndi kubona aga content mwakoze ka siporo uri bebe ukunda gukora ibintu bya siporo akabivanga n'ubwamamare bwe siporo iya mwanya ki mu buzima bwawe ubona imaze iki ku buzima bw'icyamamare icyamamare okay reka wenda mbwira ibyamamare bidakora siporo byaragose ariko abantu muri rusange bakeneye gukora siporo ni nziza mu mutwe wawe ku mubiri wawe kandi kuko wari ubivuze nk'icyamamare ugomba kugaragara neza imbere y'abakunzi bawe ukanaba inspiring siporo ni ikintu kuri ubu navuga kigize ubuzima bwanjye ntayifite ntabwo byavamo mu gihugu cy'ubwamamare hano mu Rwanda ubona ubwiza hari intambwe bushobora kukwambutsa cyane wowe bukoresheje neza bwabukoresheje neza bwagusenya inama yawe icyo ushaka kubwira abantu bawe muri aka kanya n'akahe inama yanjye ni ugufata ubuzima bwabo bakabanza bakabuharira Imana tugabanye kwirwanira ko biri gutera depression mu rubyiruko cyane cyane dukore cyane kandi twige kwihanganira kwakira ibintu bibi byakubayeho kuko niyo life abantu barashaka kubaho kuri pressure yo kubaho niba nshaka ikintu kigomba kubaho ntabwo ari ku isi imeze kora uruhare rwawe ibisigaye biharira Imana ukomeze ubuzima Big C nagushimira kandi kuraje mu by'ukuri thank you now God bless